Mutse zinduka usenge, byuka usenge, fungura umunwa usenge. Yesu ariwo, turi kwibuka Yesu. Yesu yaraje, Yesu aragukunda, Yesu turi kumwe, Emmanuel, Imana turi kumwe. Mubyinire, reka tumuramburire amaboko, reka tumubyinire muri aka karirimbo. Fatanya nanjye tuzinduke ducurangire Yesu, tumucinyira akadiho. Haleluya, haleluya, Yesu ni muzima, ntituzabura kubivuga. Yesu ni muzima, ariho. Kini gihe cyo kubyibuka tukabizirikana. Yesu yadukuye habi, twari kuzapfa rubi, ariko abamwizeye, twe twamwizeye tukamwiringira, nitugipfuye naho twapfa umubiri ugapfa, tuzongera tubeho. Haleluya. Ngiyo shalom ya Mugitondo. Irahire Yesu. Nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, Yesu we, nzajya nkwirahira. Yesu we, byari bikomeye we. Ye baba we, Yesu we, nabyibutse aho wankuye ni kure. Nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, Yesu we, nzajya nkwirahira. Yego we, aho wankuye ni kure mana we, nabyibutse Yesu we, umpaye igitondo cyiza. Niba urabikoze ndacyahumeka Yesu we, n'ubuntu. Nzajya nkwirahira. Ye baba we, yo wankuye ni kure Yesu, waraneturuye we. Nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, Yesu we, nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira, nzajya nkwirahira, Yesu we, nzajya nkwirahira. Ye baba we, nzajya nkwirahira Yesu, nzajya mvuga ku mashimwe y'ibyo wankoreye, ni byinshi. Nzajya wankuye ku iseta we, nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Naho. Nzajya nkwirahira. Yesu ushimwe. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Shima Yesu, mushima umwami Yesu arakomeye. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Mana we, Yesu we, yo. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Yesu we, nanjye warandoraguye we. Yesu we, nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Nzajya nkwirahira. Igitondo cyiza ahantu uri, Yesu yakugiriye neza, mwirahire, byibuke. Nzajya nkwirahira. Haleluya, haleluya. Yesu we, nzajya nkwirahira. Mana warakoze kumpa Yesu, Mana warakoze kumpa Yesu, Mana warakoze. Nzajya nkwirahira Yesu we. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Ye baba we, iyo wibutse ibintu Yesu yakoze, ukazinduka ukicara ukavuga ngo reka nibuke ku mirimo ya Yesu. Wibutse Yesu ko yagukuye ku gisasiro cy'uburwayi, wibutse ko Yesu akuramukije amahoro, twibutse ko Yesu aduhaye ubuzima, twibutse ko duhumeka umwuka ku buntu, twibutse ko Yesu yaje akadukuraho icyaha. Mu mbabazi biracyashoboka, mu kwihana biracyashoboka, mu kubabarirwa biracyashoboka, muri iki gihe cy'ubuntu biracyashoboka. Yo, haleluya, haleluya. Ndashima Yesu, ndashima umunyembaraga, ndashima umwami w'abami,
ndashime Emmanuel, Imana turi kumwe. Amen. Reka dusome ijambo ryacu ry'uyu munsi. Reka dusome Matayo 15 umurongo wa 28. Haravuga ngo maze Yesu aramusubiza ati mugore kwizera kwawe ni kwinshi bikubera ushaka. Umukobwa we ahera karakira. Ahangaha ni hahandi Yesu Yesu akiza umukobwa w'umunyakananikazi. Uvuga ngo uyu munyakananikazi yaje gushaka Yesu kugira ngo amukirize umukobwa we watewe na dayimoni cyane. Uvuga ngo dayimoni zari zamuteye kweri. Hanyuma ajya gushaka Yesu, amwinginga, amugenda inyuma. Abigishwa be bashaka kubwira Yesu ngo namwirukane, ariko umukobwa umudamu aguma aho ngaho yinginga Yesu. Hanyuma kuko uyu mudamu yari yizeye ko Yesu yamukiriza umwana, Yesu aramumukiriza, umwami ahabwa icyubahiro. Ndashimira Yesu umukiza. Ariko kugira ngo uyu mwana w'uyu mumama akire, uyu munyakananikazi akire, nuko yari yizeye Yesu, nuko yari yiziritse kuri Yesu, nuko ibyiringiro bye yari yarabisize muri Yesu, nuko guhanga amaso ko yari yahanze kuri Yesu nta handi. Niyo mpamvu yagumye no kumugendaho kugeza ubwo abigishwa babwiye Yesu tese ubu ngubu wamukuye inyuma akagumya kudusakuriza. Yesu aramubwira ati yazanywe. Yesu aramubwira ati yazanywe n'izazimiye. Nuko uyu mudamu rero yari yizeye. Ndagira iki gitondo nawe wizere nanjye nizere. Hari ibyo turi kubwira Yesu, hari uko turi gusenga muri izi mpera z'umwaka tubwira data wa twese, tubwira Yesu kugira ngo agire ibyo adukijije, agire ibyo adukirije, adukiriza abacu. Hari abacu bakiri mu byaha, hari abacu barwaye, hari abacu bafite ibibazo turi gusengera, hari natwe ubwacu byo turi kwereka Imana Yesu yadukiza. Aha nahakunze ngo Yesu aramusubiza ati mugore kwizera kwawe ni kwinshi. Reka tugire kwizera kwinshi ko muri izi mpera z'uyu mwaka Uwiteka ari budukiriza abacu n'ibyacu. Reka dusenge igitondo, usengera abawugira abantu usengeye. Wasengera abarwayi, wasengera umuryango, wasengera abantu, uzigira abantu wikorereye imitwaro, ubasengere. Ubwire Yesu abakize nk'uko uyu mumama yahagurukanye umukobwa we kumusengera, kumujyana kwa Yesu kugira ngo Yesu amumukirize dayimoni. Badayimoni bameze nabi hanze aha. Kanguka usenge, zinduka usenge, ubatange, umena amaraso ya Yesu mu nzira hose aho uri buce, ibyaho ubishinganishe muri Yesu. Aka kana k'agakobwa kari katiwe na dayimoni cyane. Rahira wiryama nyaboneka, wipfa kugenda gutyo gusa udasenze. Hagarara, banza usenge, shima Yesu, muragize ibyawe, mwereke ibyawe mu izina rya Yesu. Izo dayimoni zose uzivane mu nzira mu izina rya Yesu. Birashoboka. Twahawe ububasha bwo gutegeka, twahawe ububasha bwo gukandagira inzoka na sikoropi mu izina rya Yesu Kristo, kuko twizeye nde Yesu. Yesu ni ubikora. Amena. Ngo maze Yesu aramusubiza ati mugore kwizera kwawe ni kwinshi bikubera uko ushaka. Umukobwa wahera ko arakira. Haleluya. Natwe kwizera kwacu uyu munsi kudukize, ko twizeye Yesu ibyacu bikire, ko twizeye Yesu abacu bakire, ko twizeye Yesu intambara zirangire, ko twizeye Yesu ibyaturukankanaga tubikire, ko twizeye Yesu indwara zihunge, ibyorezo bihunge, ko twizeye Yesu uburinzi butugote, ko twizeye Yesu cyane, ko twizeye Yesu, duhagaze kuri Yesu, twiringiye Yesu, dutumbiriye Yesu, dushaka Yesu. N'ibyaherega bikire bive mu miryango yacu. Abagikora ibyaha bataramenya Yesu bamumenye, bamwizere, bamwizirikeho, bamwiringire. Niwe mukiza nyamukiza. Amena. Yesu ndagukunda, ndagushimiye iki gitondo, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ubuntu. Ndakwizeye kandi kwizera kwanjye niko kuntera kubyuka nkagushima. Mwami, turi imbere yawe Yesu, turasenze iki gitondo kugira ngo udukirize abacu, udukize. Hari ibyo twazanye imbere yawe bikize. Dukiriza abacu bakiri mu byaha, dukiriza imiryango yacu itarakumenya, dukiriza abavandimwe batarakumenya, dukirize bene wacu Mwami mu izina rya Yesu. Kiza indwara ziri mu miryango muri iyi mpera y'umwaka Mwami, kuko tukwizeye mu izina rya Yesu. Tugirire neza Mwami, tugirire neza. Dukeneye ineza yawe, dukeneye gukora kwawe, dukeneye Mwami
ubuntu bwawe bwongere bukore bundi bushyashya mu buzima bwacu mu izina rya Yesu biracyashoboka mu izina rya Yesu ko twizeye izina rya ko twizeye ububasha bwawe ko twizeye ububasha bwawe mwami bukomeye wowe uri Yesu umwamukiza urakoze mwami uyu munsi udukize mu nzira zacu zose udukize ibyago n'amakuba udukize za accident udukize kuri buri saha yose y'uyu munsi handikeho ko Yesu adukijije handikeho ko Yesu yemeye kudukiza handikeho ko Yesu yabirangije handikeho ko Yesu atubereye umukiza handikeho ko Yesu ari umukiza wacu handikeho ko Yesu akomeye kandi ari kugenda akiza ibyacu mu izina rya Yesu bityo ibyari biduteye bihunga ibyari biduhagurukiye bitinye ibyari bitwihishe byose bishye bikongoke mu izina rya Yesu Kristo urakoze mwami udukiza abadayimoni aho bari batereye hose ingabo zo mu isi bakora satani abarozi n'abarozikazi migambi yose yo mu isi y'umwijima byo byose bitsindwe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu uhereye none kugeza Yesu agarutse amazina yacu arindwe ibyacu n'abacu birindwe Yesu ushyirwe hejuru wamamare uyu munsi ugenda udukiza mu nzira zacu zose udukize Yesu abarwaye bose ubakize bari bwumva iyo dio barwaye ubakize bari bwumva iyo dio bababaye ubakize bari bwumva iyo dio bananiwe ubakize bari bwumva iyo dio bihebye iyi video bihebye bakire mu izina rya Yesu bari bafite amadeni ubakiza amadeni bari bafite ubushomeri ubakize buri wese cyashaka kumukiza bari barwaje abana bari barwaye buri wese bari baba ingo zabo zimeze nabi ibitagendaga bikire uyu munsi mwami umuntu wese urwumva iyi video iyo dio mu izina rya Yesu video mwami Yesu akire twatuye gukira mu byacu twatuye gukira twakiriye gukira mu byacu kuko waje kudukiza asante Yesu merci Seigneur amen shalom shalom mwari kumwe na mama EBENEZER shalom niba bagiye gukora subscribe na share shalom.